Ni iki gitumye abanyamahanga bagira imidugararo, n'amoko yatekereje icy'ubusa? Abami bo mu isi biteguye kurwana, kandi abatware bagiriye inama Uwiteka n'uwo yasize, bati: "Reka ducagagure ibyo batubohesheje, tujugunye kure ingoyi batubohesheje." Ihora yicaye mu ijuru izabaseka, Umwami Imana izabakoba, maze izababwirana umujinya ibatinyishije uburakari bwayo bwinshi, iti: "Ni jye wimikiye umwami wanjye kuri Siyoni, umusozi wanjye wera." Ndavuga rya tegeko Uwiteka yarambwiye ati: "Uwo mwana wanjye, uyu munsi ndakubyaye. Nsaba nzaguha amahanga ngo be umwandu wawe, n'abo ku mpera y'isi ngo be ubatware. Uzabavunaguza inkoni y'icyuma, uzabamenagura nk'ibibumbano." Noneho mwa bami mwe, mugire ubwenge; mwa bacamanza mwe zaba mu isi, mwemere kwiga. Mukorere Uwiteka mutinya, munezerwe, muhinde umushyitsi. Musome urya mwana kugira ngo atarakara, mukarimbukira mu nzira, kuko umujinya we ukongezwa vuba. Hahirwa abamuhungiraho bose. Amen.